perezida wa Kiyovu Sports mvukiye he Juvenal. Aya ntiyaba ari amahirwe wongeye kubona wenda yuko wakongera guhana Rayon Sports, kuko nubwo wenda mutazahura muri kimwe cya kabiri uzahura na Etoile de l'Est. Rayon Sports mushobora guhurira kuri finale wenda igihe yaba isezereye AS Kigali cyangwa se umwanya wa gatatu, nabyo birashoboka. Ntiyaba ari andi mahirwe kuri wowe, cyane ko kuva watangira kuyobora Kiyovu Sports ni ikipe wahahamuye, cyane ko ugeze no kuvuga yuko watumye ihindura inzira. Iyi ntiyaba ari indi opportunity wongiye kubona yo kuba wahana mukeba. Murakoze cyane. Murakoze. Ku kibazo mumbajije kijyanye niba yaba ari amahirwe kuba tugiye guhura n'umukeba wacu mu gihe cya bugufi, ngira ngo twemera no kwitabira nuko twumvaga ko sport ihari, kuko twarebye kuri kalandriye dusanga tuzahura kera mu kwezi kwa 12. Kumba biratubabaje, twari tuzi ko ari match za gicuti mbere yuko dutangira shampiyona izaba, ariko imyiteguro nkuko twahoze tubivuga yaje kuba mu gihe gitoya, match za gicuti ziba nkeya. Ni umwanya mwiza rero wo kongera guhura n'umukeba wacu mukuru Rayon Sports, ndetse ngira ngo n'uyu mwaka uzaba ugiye kuba n'umwaka wa kane tumaze guhura mu mikino myinshi. Abibuka amateka nk'uko twahoze tubivuga tubabwira ari uko twahanganaga na Panteri, ariko tubona igiye kuturusha imbaraga dutumaho Rayon Sports yabaga i Nyanza iraza igeze mu mugera tubyimbana. Ariko tukayibutsa ko twigeze kuitsinda Rayon Sports imyaka 12 idadutsinda, ngira ngo twigeze no kuitsinda match 19 nabwo itaragira, hamaze kugera muri match 10. Ubu rero n'izingize nazo zaba ziyongereyeho, ndetse n'iz'uyu mwaka numvise bavuga ko bashaka kuzadutsinda. Mbaye rero muvana inzira ku murima, mukuri inzira ku murima. Uyu mwaka nyine njye tutangira shampiyona amanota 6 ya Rayon Sports tuyafite, ngira ngo ubwo ni umukino wa gicuti, aho twahurira hose arabizi ko nta gicuti kuri Rayon Sports na Kiyovu. Murakoze.